Ibisanzwe iteka ryose. Uyu ni Kabwana Celestin Kakwandi, engineer wa quartier. Abantu bose baramuzi, bose baramuzi, abantu muri quartier bose baramuzi. Okay, nta kindi rero mbasaba ni ugukora subscribe kuri Kabwana Celestin Kakwandi. Ni channel yitwa Kabwana TV Show, muri mukajya mureba ibintu byose byiza mwateguriwe na Kabwana, engineer wa quartier. Abantu bose baba bamuzi. Amahoro. Uzahasanga umuziki mwiza, uzahasanga filime nziza, uzahasanga comedy nziza, uzahasanga ibiganiro byiza cyane. Ubu ngubu rero njye n'inkweto yanjye nababwiye ngo tuzagerayo. Njye n'inkweto yanjye nababwiye ngo tuzagerayo. Turacyakomeza urugendo rwacu. Njye n'inkweto yanjye turacyagenda. Yes. Ni ibisanzwe, ni kwa Kabwana Celestin Kakwandi, engineer wa quartier. Abantu bose baramuzi bose. Waba utazi Kabwana ukaba uzi Indera, ko abantu bose bamuzi. Si umuziki mushaka se ngatureho? Ngira ngo murumva gitari nayo ko ibiri tayari. Ubu rero ibintu byose ndaje babwire ngo ni gutya bigomba kumera. Kamukubitira akaririmbo abantu bose bakunda, abantu mwese mukunda. Ako ni ka karahanyuze. Rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi ntirushire. Rukundo bama ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi ntirushire. Rurema yaremye urukundo, ashyiramo byinshi biryohereye. Rukundo mama ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi ntirushire. Rukundo disi ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi ntirushire. Iyo uri kumwe n'uwo mukundana, sanga na wundi wamusumba. Ijambo ryiza muvugana risize ubuki riryohereye. Rukundo shenge ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi ntirushire. Rukundo mama ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi ntirushire.